Abantu benshi, federasiyo ubwayo yakavuze ngo uyu muntu ni uwacu, sibyo? Uyu muntu ni uwacu. Ntabwo federasiyo yabura miliyoni 8. Man, ntabwo turi bujudginge iyo federasiyo. Turayijudginga right Gute? now, sibyo? Gute? Ni umukinnyi wabo, mama ni Nongeye kuguhereza rero ikaze, bakunzi ba OG TV. Tuba turi kumwe na Baba TV Show, ndetse tukaba turi kumwe n'undi musamariya ku ruhande, nawe araza kuba yatwibwira, araza kuba Kanji twamumenya. time, Kanji Kanji time, time. Kanji time. Tugiye kubahereza show rero, tugiye kuganira ku bintu birimo birabera muri ino mihanda ndetse ariko mbere na mbere icyo igitumye duhagarara hano ni ukugira ngo tubashe kuba twarebera hamwe ariko entertainment yacu rero ntago irimo bufatikanye, ntago irimo gufatikanya, turamenya ngo ni ibiki. Nose hari indi entertainment y'ahandi uzi? Dufite entertainment yacu hano mu Rwanda, ariko Nyine tujye hari muri indi uzi. cinema, sibyo? Kuko iyo turi muri entertainment tuba turi mu bisata bigiye bitandukanye, ariko kano kanya reka duhagarare mu gisata cya cinema. Muri cinema yacu tubona, njye mbona harimo kuryamaryama, bituma abantu na bamwe birengagizwa. Aha, nyamazuru yaba hari imodoka, ubu intambara ziba zimeze nabi. Imodokari ye Imodoka yaje, ya imodokari ni runaka, iyanjye, imodoka yari ni gutwarwa iyanjye. runaka, Buriya niwe rwijyane. miliyoni mwarwaniraga mushaka. Kanji nawe araje. Kanji Ubwo time. nawe yari ari busy cyane, umuhungu, ariko nawe araje. Twaba tukiri kuvuga kuri entertainment yacu ku bijyanye na cinema. Cinema dufite irimo ikintu Cyane cyitwa cyane ko Kanji ni nawe umucinematike. ukina filime. Aha, Aha. icyo gisata nicyo kiriho. Guys, ndagira ngo mbabwire ko hari igikorwa, hari message duherutse kubona ivuga ko Mama ni twamenyereye nk'uwo mubyeyi nyine, Mama Niki, arwaye ameze nabi, akeneye ubufasha bw'Abanyarwanda n'abanyamahanga, akeneye ubufasha bwacu nk'abantu. Erega bose muri rusange paka ngo na Abanyarwanda, kuko Mama Nika iyo ari guhereza cyangwa se abantu bakora sinema bayikora ku rwego rw'isi, aho waba uherereye hose. Ariko njye ndi kuvuga akenshi abantu bumva Ikinyarwanda. Ikinyarwanda, kuko ni nabo turi kubwira. Nabo turi kubwira. Okay, if someone have help, you can help Mama Niki. Dufashe Mama Nike. We want 8 millions. Ariko tukiri aho ngaho, Arafati, iyo tugeze ku bintu bijyanye n'uburwayi, kuba uno mubyeyi Mama Nike amaze igihe arwaye, cyangwa se hakaba hari kuvugwa ko wenda ubu kugira ngo avurwe hasabwa miliyoni 8, bihita biba ikibazo muri showbiz, ugasanga muri sinema nta muntu n'umwe bari kumva ko ni ikintu gikomeye cyane, kandi hatangwa imodoka zihagaze miliyoni 10 na turabibona, sibyo? Abantu ugasanga Ariko imodoka bazirwaniyemo. zatanzwe kangahe ko yatanzwe rimwe kandi Igatwarwa bakomaje? n'umuntu. Ariko Kandi none bakomaje. Ariko se Ahubwo turibaza umuntu ufite umutima. Turibaza ku gukomaza, Arafati, turibaza ku gukomaza. Dufite sinema yacu, bivuga ko Canal muri Canal Olympia, cyangwa se abangaba bakuriye ibijyanye na sinema, tugiye muri federasiyo kuzamuka, haba harimo amafaranga akeneye kuba yafashwa bano bantu bakora sinema, kuko turabibona ku bantu bakora filime, murabizi ko iyo udepoje filime yawe muri Canal hari amafaranga baguhereza ugakora filime yawe, sibyo? Nubwo yaba ari miliyoni 10 baraziguhereza. Aka kanya umubyeyi Mama Nike ni umubyeyi watanze ibyishimo mu Banyarwanda. Ariko Abanyarwanda tugira umutima wo gufasha, bro. Umutima turawugira. Turawugira. Umutima reka tuve ko tuwugira. Umutima turawugira. Kugeza kano kanya. Twafashije Damuru, sibyo? Mwabonye kwa mudogiteri, abandi badogiteri Kanimba, Dogiteri abandi Kanimba. badogiteri Dogiteri Kanimba yatse ubufasha. Abandi badogiteri bakoze uburyo bashoboye kose, bamuha help, Abona ubuvuzi. Guys, njye ndagira ngo nsabe Duhereye ku bakinnyi. guhereye kuri wowe, nubwo Ko biri kose Nganji araza kwitanga, tuve no kuri we, buri Munyarwanda wese aho kari kanya. Oya, ariko ujya gutera uburezi kwa ijya kurisha ihera ku rugo. Reka twe kujya kubwira umuntu w'Icyangugu ngo ohereza 1000, urumva? Wowe kujya kubwira umuntu w'Icyangugu ngo ohereza 1000, cyangwa za Nyamasheke, cyangwa za Kirehe, usize wa muntu wo muri sinema baziranye. Uriya ni umubyeyi mwiza. Cyane. Even anarwaye, ari mu bihe bibi, aherutse. Kubura umwana we w'umuhungu. Cyane, birababaje. Nyine ni ukwanga umwaka wamubereye mesha. Ntabwo uyu mwaka ubaye neza. Uyu mwaka ntawe ntuzawubare. Ariko urumva ko hajemo n'ikibazo cyo kuba yari afite diyabete, yaramaranye imyaka 25. Ese ko diyabete nabyo ni indwara mbi cyane? Noneho hazamo nacyo kibazo yagize cy'akaguru cyo kuba hano nava ngo mu rukenyerero ni icyarajemo ikibazo. Urumva ko akeneye insimburangingo kugira ngo nkibaza ngo dufite abakinnyi ba filime hano mu Rwanda, dufite Ibintu birakaze. Dufite ba Bamenya, dufite ba Papa Sava, dufite bakuru ba abayobozi ba Federasiyo Sinema hano mu Rwanda. Kano kanya mu maziki hari na Ariya Kuru. Hari na Ariya Kuru, hari inde dufite? Ariya Kuru man ni Dufite ibaze muri Kigali. Ese ndibaza aba bantu bari Kigali kwiyita ko Boss Babes. ari ba main actor, ari abantu bafite sinema hano mu Rwanda bakaze, ese Mama Nick muri kumufasha iki kano kanya? Bashobora kuba bari kumufasha. Wenda Ntabwo turi bajudginga. Ntabwo tubajudginga, ahubwo Ntabwo tubajudginga. twabakangurira, Ahubwo twabakangurira kubwira Ahubwo nka sinema yo kubwira abafana n'abandi babo, sibyo kubwira abafana bashishikaze babo kuba cyane. bafata code, kuko code nayo irahari na nimero muyishyire muri social media zanyu mugiye mufite aho zigiye zitandukanye, dore ko kuko urumva ko birasa ko uyu mubyeyi avurwa vuba. Ariko murabona ko entertainment yacu iracumbagira, Arafati. Genda gake. Njyewe Entertainment impamvu yacu. navuga ko icumbagira nuko nta yindi entertainment nzi, ahubwo n'urwego turiho twe tujye dushima Iyo Imana. dukurikije Arafati, dukurikije industry Ariko zindi zo hari aho hanze, twavuye, hari aho twavuye, hari aho hari aho twavuye. Hari n'aho Ariko tugeze ubu. erega nuko si uko ikintu iyo mvuze gutya. Man, ibyo bihugu ushaka kutugereranya nabyo mu gihe twebwe twari mu Arafati, icuraburindi reka mbaze muri mirongo Ganji, icyenda Ganji, na kane, bo wakoze filime, barakora. wakoze filime. Federasiyo urayumva, sibyo? Ndayumva. Hari amafaranga atangwa y'abantu bakina filime. Ese kuri ayo mafaranga rero wigeze ufataho kandi ukina ukora filime ndetse? Nta n'igiceri cy'icumi. Wowe uretse ahubwo iyo federasiyo, ngewe wenda ntibandebe cyangwa ntibagire iki, ahubwo nk'ubwo umuntu ararwaye, ntabwo ari ukuvuga ngo ni umuntu batazi cyangwa ni umuntu badahereye kuri ibyo bakora. Iyo federasiyo imaze iki? Wavuga ko bamaze iki? Erega Arafati, ntibyagasabye ko tujya no mu bantu No, benshi. Federasiyo ubwayo ubwayo. yakavuze ngo uyu muntu ni uwacu, sibyo? Uyu muntu ni uwacu. Ntabwo federasiyo yabura miliyoni 8. Federasiyo itabona Man, miliyoni ntabwo 8 turi imaze. bujudginge iyo federasiyo. Turayijudginga right Gute? now, sibyo? Gute? Ni umukinnyi wabo Mama Nick, ni umukinnyi mu rwego. Mama Nick No, ni ari umwe mu brand, ni bakinnyi brand. urumva Y'igihugu ikomeye. Zacu Reka TV. reka Zacu twemere ko TV. iyi industry Ikigo ya yakoreye. sinema, reka twemere ko iyi industry ya sinema nta mafaranga abaho. Ntayo. Wenda tuvuge gutya. Habayo make, n'ayo make y'ubushobozi bashobora kuba bari gushaka uburyo bamufasha. Njye simpamyanya namwe muvuga ngo Bashobora kuba bari federasiyo, gushaka uburyo uburyo bamufasha. bamufasha. Wenda reka Bashobora no kuvuga ngo tubonye eshatu. Ntaribi iyo babona imwe. Abaturarwanda mwishakemo indi n'abafana, kuko ndatekereza ko buri muntu wese aba yakora uburyo aba Umuntu wese yakora uburyo ahantu bushoboka Televiziyo kugira ngo Rwanda igera azima Mama. Televiziyo Rwanda nta muntu utazi, ni ukuvuga ngo no hanze n'ahandi hose baramuzi. bazi Mama Nick. Yego. Reka rero tubwire abantu bari kureba cyo kiganiro kano kanya ngo ese ukeneye kuba wafasha Mama Nick, biraza guca hehe kugira ngo ubashe kuba wafasha Mama Nick? Mbere na mbere urajya kuri konti ya banki yo muri BPR. Konti ya banke Yego. Akaba ari 44 44 10 10 39 39 99 99 93. 93. Iyo ni konte Yo muri BPR. Noneho hari na mobile money kuri nimero yande ya Mama Nick. Yitwa 0788 22 23 80. Nyamuneka miliyoni 8 ku muntu waduheye ibyishimo kuva muri za mirongo ingahe kugeza kano kanya, sinumva ko ari ikintu kiremereye Ntabwo kiremereye tutakora ku nk'Abanyarwanda. barenga cumi na miliyoni cumi na Nubwo buri wese atanga 200, 100 ryonyine rirahagije kuba twamufasha akaba yabona insimburangingo akongera agasubirana ubuzima. Arafata igira ijambo rimwe tubwire Abanyarwanda kugira ngo dusoze ikiganiro ndetse na Ijambo Ganje. nababwira ni mukuru imiri mu mufuka, mufashe umukecuru akire, nta kindi, kubera ko uyu munsi nakira azagusabira umugisha Nyagasani aho wakuye Ejo agusubira. yaba ari we n'ejo n'ubundi nawe. Ni umubyeyi, afite abakobwa, afite abasore, yagushyingira, wamushyingira, ibintu bikagenda neza. So thank you so much. Ganje, igira ikintu usibwira Abanyarwanda nawe Murakoze dusoza. cyane. Mukora subscribe kuri Baba TV Show kugira ngo dukomeze tuba update. Ganje, twakomeje nawe. Ukanje. Kanji. Gukomeza gufasha, bagakomeza bagafasha ubikeneye. Mama Nick barabizi, yabaye ibyishimo kenshi kandi inshuro nyinshi baramukunda. Aho kugira ngo ukomeze uvuga ngo ndagukunda, ndakugira iki, twamukundaga, hari ikibazo yagize, cyangwa kuvuga ngo ntabwo agishobora kugenda, yagiye muri shoot mu biki, wowe umufashe kugeraho yongera guha ibyishimo nk'ibisanzwe. Kandi umenye ko watanga 100, watanga 200, 1000, bitewe n'ubushobozi bwawe. Ntabwo ari urugo rero, ntawe bashyizeho itegeko ngo zitange zose kabisa. Banyarwanda, tugira umutima wo gufasha. Abanyarwanda, tugira umutima wo kuba twafasha abantu tubona ko bishobotse. Ni ababyeyi bacu, ni ababyeyi baba baragiye batwereka umuco n'ibindi bintu bigiye bitandukanye. Twaba turi kumwe na Baba TV Show, twaba turi kumwe na Nganji Time. Nganji Time, turi kumwe na OG TV Show. Katabwire ngo amahoro y'Imana abana bakora Hasta la subscribe, vista. like, share, ukomeje kucyana tugutegurira umunsi ku wundi.